Gitangaza we. Ngwino hano. Nyagasani. Gira vuba. Sundi wari ibiki bituma urwara udukanga. Nibuka karanga we ibinyobwa budahiye. Hakantu rero nshaka kukubwira. Ako kantu uragatekerezaho cyangwa uramusubiza. Akanjye ntekereje mbese menye igihe no kumbwira. Nuko ko nijoro nubwo twari ubunyobwa budahiye ariko ntabwo nahaze. Ntabwo ari ibyo. Nyine ntabwo uzi ko se mama arwaye. Nyine ndabizi ko arwaye ariko ntabwo kubera ko we yatugaburiraga. Cyo ntabwo nyihaga. Umva mubwire rero. Mama arambwiye ati tugerageze uburyo bwose dushaka ubuvuzi buturutse kuri twebwe nyine tumuzanire ubuvuzi turabigenza dute. Ufite igitekerezo ubwo si cyo ni ikihe? Muzi umupasiteri bita Kavuyo? Ntabwo muzi neza ko njya mwumva rwose bamuvuga. Uwo mupasiteri ntabwo ni Kavuyo yaciye ibintu inaha. Yarabiciye gute se? Umupasiteri asengera abantu bagakira bimwe byigeze byo ku rwego rwo hejuru. Utabeshye? Ndakeka na mama yamusengera. Ubu nawe warwaga kandi wageraho ugakira? Byaho se? Mbwira ariko ureke. Buriya nanjye yansengera. Ubwo na mama ashobora kuba yakira ubwo uvuga. Mama yakira ahubwo cyane ni nawe ari yari asengera buriya. Ntabwo urabizi? Tuje kumureba. Uzi iwabo se? Ndahazi. Karibyo. Tugerageze basi ndamubona. Ashimwe yahimbazwe cyane. Nanjye naringiye hano imbere ku rusengero, hari ivugabutumwa muri iyi minsi ngiye kujyamo. Ahubwo se ko mumagaritse byari bimeze bite? Akantu twashakaga kukubwira gatoya ntabwo kari butinde cyane. Yego. Mama wacu yararembye, aho byumve ngo yararembye. Kandi turabona mu marembo rwose ari ukugenda akivira ku isi. Kandi batubwiye ko namusengera agakira rwose. Aho niba barababwiye imirimo n'ibitangaza nakoze nsengera abantu. Uwo namusengera agakira. Uramusengera akire? Arakira. Amen. Ariko se buriya bahaye amafaranga? Amafaranga yo kujya musengera. Ese abapasiteri b'iki gihe mwabaye? Abapasiteri b'iki gihe ariko kubere turabizi murya imigisha, ugira kwaka amafaranga. Imigisha murya ntabwo ibahaza. Nawe uzabe pasiteri uzuyirye. Nindakubwiye ko turgira itaka. Cyari ibyo muba muvuga imigisha. Wapi? Ese umurimo w'Imana ni imigisha ariko. Umurimo w'Imana tubireke. Muremera ko mbakopa se basi? Dukopa ahubwo. Bakope 20,000. Dukopa 20 byo z'ubwumva tuzabikura he? Reka basi dukope 10,000 naho tuzaya. Nta kibazo. Ariko kugira ngo mbasengere. Murabizi corona yarateye. Murabanza mwambara ubupfukamunwa. Je nagapfukamunwa nakambara. Yesu! Ibyo se ni. Ndetse murakambara neza uko bikwiye. Urumva? Murakambara neza uko bikwiye rwose. Neza cyane. Pastor, ikintu nta muntu bivamo nako nambana nako nazana. Kandi murakambara nawe mbara agapfukamunwa. Mbaraga ngereka nkambare. Ariko ntabwo ari kubwawe, kubera ko ujya gusengera mama. Oya mina. Nimwambaraga oya ni kubwa corona ntabwo ari kubwanje. Ni kubwa corona. No mama ntabwo musenge ugiye gusengera corona. Na mama wenda musengera ni muhumure. Urumva? Noneho rero ngiye gusengera mama wanjye. Nimara kumusengera, mina.
ndahita musengera musabira imigisha Pastor corona yarateye none ndahita musengera musabira imigisha kuko wubahirije Yesu amabwiriza ya leta Yesu uransabira icyo Imana imbwira nicyo nkubwira amen Bibiliya yari gukoraho amen amen Pastor dusenge dumirije se cyangwa nimuhumirize aho Pastor Moro Korokine Yesu Pastor idioxamoxi Pastor kwariteme Pastor kuri kuvuga mana Pastor karame kuri muravuga amazina y'ibinini y'Imana ivuganye nawe ntago twaje kwaha ibinini Pastor ibyo ni ibinini Imana irimira mama wanyu ndetse za corona kinarwaye ibiki byo ni ibiki Pastor nawe uri amen kutubwira na kwariteme na Pastor Moro wenda hari Pastor ngaho nari bidusenge mana oh mana Korotezi eya Fosi eya Maxi Pastor mana Pastor karame hano twaje gucagura inkweto Imana iri kuvuga ati izabambikana na mama wanyu Pastor mama ntabwo yakambara koroteze Potashika rarararara mana Pastor mana umupastor usumba Imana irimo iravuga ati mama wanyu araje arakira sita hodari raha kuvuga amabara y'amasabune tukaza kugura isabune Pastor twaje guhaha isabune koko cyangwa furaha mana we nese uri kwamamariza basi izo nganda Mina ntago ndi kuzamamariza Imana iravuze ati izaboza amina Pastor ndakugukubita Pastor n'umwuka wera ubakoraho niyo mpamvu navuga ati isengesho ryanjye ni automatique ndamusengera biramugeraho Pastor uri kubeshyira umutubuzi nta kintu na kimwe wavuze cyumvikana Imana iravuze ati mama wanyu murasanga yakize yego murasanga yakize ariko rero irimo iravuga ati ku cyumweru muzaze gushima Imana mu rusengero tuzaza rwose muzanye amaturo menshi yego ndetse Imana ikindi ivuze ati n'icumi rwose ikindi Imana iravuze ati nimuzazane munsi y'igihumbi Yesu amina natwe Pastor tuzayakura mana Imana izabibafasha Imana irimo iravuga ati nibyanga muzagurisha umurima tuzakora ibyo kurya nitugurisha Imana izabibaha mana rero ngiye kugusengera nkusabira imigisha mana agira icyo uvuga ndavugana nawe dadi mana koropototopa orosopatita yo mana kora akazi Imana iravuze ati Imana ikurinze korona ntuzigera urwara korona habe n'umunsi warimwe kuko wubahirije amabwiriza ya leta n'ay'Imana iduha ngo tubagezeho reka ntibibaho nukomeza kwirinda ntuzarwara mwana rero nawe reka nkubwire icyo Imana iri kukumbwiraho Imana iri kumbwira ati yego kuko wanze kubahiriza amabwiriza ya korona kwanga kubahiriza amabwiriza ya leta mana iravuze ati uzapfa nk'umuntu uzapfa ubwiza mana basi ndakamba ariko nukambara niko Imana iri kuvuga ati ntuzigera urwara korona ntuzapfa nabi ariko iravuze ati nuteshuka ku mabwiriza uzarwara korona uzapfa nabi uzapfa nk'umubu uzapfa upfuka uzapfa ugaragura uzapfa iki Pastor ni igitubuzi twikendera Imana Pastor ni umutubuzi ngo nkapfa Imana yavuze ati wowe ugomba kuza gushima Imana mu rusengero uzanye amaturo ushima Imana amina mu izina rya Yesu mu izina Pastor ni umutubuzi twigendera ariko ntabwo Bibiliya y'Imana ibi ni ibidashoboka mana ariko ninjye wikozeho nuzuriye umwuka wera mu muhanda ariko Imana imfashe pe babe bamenye ko mba mbashakamo amafaranga Yesu we
nakwira